Ndamukije mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe. Ndabakunda, ni Florence ya nshuti yanyu. Aya masaha ndanezerewe cyane kugira ngo tuganire, twungurane inama n'ibitekerezo. Mbazaniye umutumirwa, ni kuri ya cano yarahabaye TV. Ndabakunda, mugira amahoro y'Imana. Reka umutumirwa bibwire, Imana ibahe umugisha. Nuko rero bene Data, inshuti z'umusaraba, ni njyewe Mukeshimana Donata wagiriwe ubuntu nkakizwa 1993. Yesu ampa agakiza, ariko ngafata ntagafashe. Noneho nza gusubira inyuma 1994, habaye ikibazo cyo kuva mu ngo turiruka imisozi, ari ku bene Data. Aho niho natakarije Yesu, nuko ntari mufite. Kumufite yaramukomeje, ariko kutamufite yagerageje kugenda mu ntege nkeya. Satani rero aramfata, anteza uburwayi bw'umutwe, nkurwara imyaka 12. Maje kurwara umutwe imyaka 12, ubwo nari naragiye mu ntege nkeya, ndagenda njya mu bapfumu nivuza, njya mu maprive nivuza, njya indera nivuza, njya Rwamagana iho naterewe n'amaraso. Amaraso banteraga ntago yigeze yinjira mu yanjye, byarabayobeye birabatangaza, kandi nari ngeze kuri wa murongo wo gupfa. Ariko Yesu icyo gihe yarabyitegereje, arareba asanga uwo yafashe ukuboko atamurekura, ahita ngarukaho. Muri iyo myaka 12 rero yamfashe ukuboko arangarukaho, nsubira mu nzira. Bene Data, gukizwa nabi bitera umwaku. Bene Data, gukizwa neza, kuko iyo ukirijwe nabi bikujyana kure. Nanjye muri izo nzira zo kugeragezwa nari mfite ikibazo, nicyo cyatumye nsubira inyuma. Ndagira ngo rembagire inama, ndi umubyeyi w'imyaka 54. Ariko iyo maze kubona aho ngereje, Yesu yarangiriye ubuntu nkagaruka mu nzira. Ntago uwo yafashe ukuboko amurekura, arakomeza akakwegera, akakugirira neza, akaguhumuriza. Ubwo maze kugaruka mu nzira rero, nagiriwe ubuntu, ndakizwa, nkizwa. Nari narababaye cyane, ndavuga nti Yesu ni njye mugabo wawe, ni njye mugore wawe, nawe niwe mugabo wanjye, uzaninde kujarajara, uzaninde kureba hirya no hino. Maze Yesu amfashe ukuboko na n'isaha akinkomeje, ndamushimira ahagereje akora. Nuko yankuye murungabangabo ndushye cyane. Kandi iyo umaze gukizwa nanone uri mu nzira, ntago uhubura n'ibisitaza bikugeraho. Ibisitaza biraza, ariko Yesu yagufashe ukuboko, ntacyo bitwara. Bimera nk'imvura igwa ku rutare, ibyo byose biraza bikagenda, ibindi bikaza bikagenda, ibyo byose. Ariko iyo wamaze kumufata neza, aguha ibihumuriza. Bene Data rero, naje gusoma mu kuva ibice bibiri, mbona Abayisirayeli ukuntu barushye. Ndavuga nti Yesu, nubwo barushye nanjye izo nzira nazigezemo, mbona Yesu aranduhuye, arabatambutsa, bambasha kwambuka. Natwe rero iyo tuhuye n'ibigeragezo tukabicamo, ariko Yesu akaba ari impande yacu. Yobu hari igihe yageze mu bikomeye, yarageragejwe cyane. Yobu agera aho avuga ati, Imana hari ubanza idahari, akora iburyo ngo arayibura, akora ibumoso arayibura, akora imbere arayibura, akora inyuma arayibura. Ariko ntabwo yari yabuze, ahubwo yari ihari, kwari ukugira ngo ibye bibashe gusohoza neza, azabone icyo azajya avuga. Natwe iyo duhuye n'ibirushya n'ibiremera, ntago Yesu aba ari kure yacu. Niyo mpamvu tugomba kuguma mu murongo rero, ibyo byose tukabyirengagiza. Yesu ababireba, ntago aba ari kure yacu. Niyo mpamvu nshuti rero, bene Data, tugomba kuguma mu nzira, Imana ikakora imirimo n'ibitangaza. Ni ukuri rero Data wa twese, njya kugaruka rero mu nzira nziza Yesu yampaye
indirimbo y'ijana 25 ngubwo Yesu ankunda ndamahoro ntago nzamurekura naho hazi birushya byinshi nubwo hazi biremera nubwo hazi bigusha ntago nzamurekura nzaguma mwikomezeho n'umugabo w'abapfakazi n'umugabo utajya ubura ko abigenza no mu gasate k'inzira ajya tunyuzamo mu ntambara araturwanirira Yesu rero n'umugabo ukomeye cyane nuko rero mwari muri ibyo bihe naje kugira ibibazo ndavuga nti Yesu ni wowe ndi umubyeyi Yesu yagiriye ubuntu ama nkoresha ubukwe bw'umwana wanjye w'imfura ndavuga nti Yesu ubu nzabishobora ndi umupfakazi ariko Yesu nta aho uwo yafashe ukuboko ntabwo aba ari umupfakazi ahubwo yaranshyigikiye nkoresha ubukwe bw'igitangaza cyane ubukwe bw'uwo mwana bwatashywe n'abantu ntabasha kuvuga umubare ku buryo kugira ngo mpagarare hagati yabo byari ibintu mfata mikoro nkabwira uwo hariya n'uwo hariya akabasha kumva Yesu rero washyigikiye ntabwo ajya muvanira amaho amuhemba neza ngo ihemba neza ntiyambura ni ukuri tumwikomezeho kuko ntago azadutererana bene data rero ndangije ubuhamya bwanjye no gusubika gake ni byinshi yakoze kuko ntago nabivuga ngo mbirondore bene data hirya no hino munyumva rwose Yesu ni umugabo ukomeye ni umugabo utajya uterera udutererana aturwaniraho tutari atureberaho tutareba mana ni umugabo ukomeza imfuruka na nyuma yazera arakora ubwo rero bene data mbasezeho mbifuriza umugisha w'Imana Imana ibane namwe Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha mukozi w'Imana nshuti zanjye nkunda naho ubutaha ndabakunda mugira amahoro y'Imana amen.